Kugeza uyu munsi buri umwe muri twe abafite ibyago byo kwibasirwa na kanseri y'ubwonko. Ubushakashatsi bwakorewe mu Bwongereza bwerekanye ko abantu 8 mu 10 baguye igihumure, 80 muri bo bari bafite kanseri y'ubwonko. Wigeze ugwa igihumure, birashoboka ko aka kanya ariko keza ko kwisuzumisha ukamenya uko uhagaze. Uyu munsi reka tuganire ku bimenyetso ukwiye kwitondera bya kanseri y'ubwonko. Ibi byose nibyo tugiye kuramburira hamwe mu kiganiro Le Monde cy'uyu munsi. Ni ikiganiro cya GENESISTV. Nitwa Beric Munyeshyaka. Bahaye ikaze. Birashoboka ko ushobora kuba uribwa umutwe cyane, ugakunda kwibasirwa n'isereri. Birashoboka ko nta kibazo ushobora kuba ufite cyangwa se ufite ikibazo gikomeye cyane utabizi. Ibimenyetso bya kanseri bishobora kuba byiganjemo n'ibindi bisanzwe duhura nabyo buri munsi, bityo bikagorana kuba wabifata nk'ikibazo kidasanzwe bigatuma utinda kujya kwa muganga. Kanseri y'ubwonko akenshi iterwa no gukura kudasanzwe k'uturemangingo tw'imbere mu bwonko. Utu turemangingo dushobora kutaguteza ibibazo cyangwa se bikavamo ikibyimba kizavamo kanseri. Akenshi ibimenyetso bya kanseri bikunze kugaragara bitewe n'impamvu ebyiri. Nk'uko tubikesha ubushakashatsi bwakorewe mu Bwongereza, ibimenyetso bikunze kugaragara bitewe n'umwanya ibibyimba bya kanseri bifata imbere igihe bikura ku magufa agize uruhanga cyangwa se bigaterwa n'aho biherereye mu bwonko. Ibi bibyimba bya kanseri bikura bitandukanye bitewe n'umuntu uyirwaye, ku buryo biva ku mezi runaka, abandi bikaba byageza no ku myaka bitewe n'uburyo iki kibyimba gikura. Ibimenyetso bya kanseri y'ubwonko bishobora kwitiranywa n'indwara zisanzwe, ndetse si byiza kubyirengagiza. Bimwe mu bimenyetso ni ibi bikurikira: kurwara umutwe udakira kandi ubabaza cyane. Birashoboka ko ugira isesemi mu buryo budasobanutse ukaba wanaruka, ndetse birashoboka ko watakaje ubushobozi bwo kureba neza ukaba ureba ibikezikezi. Ibindi bimenyetso byiganjemo gutakaza ubushobozi bwo kumva ibice bimwe by'umubiri, ukumva wagira ngo nk'akaboko cyangwa akaguru kawe bagaciye ntakariho. Birashoboka kubura n'umunaniro ukabije n'urujijo. Niba ukunze kwibanaho kimwe muri ibimenyetso, ugirwa inama yo kwihutira kujya kwisuzumisha kwa muganga. Bazagusuzuma kuko kanseri ni indwara itandura kandi yakwibasira buri umwe. Ikiganiro Le Monde cy'uyu munsi nahagihumurije. Mbifurije kugira ibihe byiza.